Shuti z'umurongo wacu Info France Rwanda namwe mwiyongereyeho ndabashuhuje kandi ndabakiye bakiye muri iki kiganiro dukomeje nk'uko twabitangiye kuva mu minsi yashize ngira ngo dukomeze ducengere mu muco nyarwanda ibyiza biwurimo n'ibyo kwangiza byaba bishoboka kuba birimo turaganira ku byerekeranye n'ingingo zikurikira uyu mugoroba abanyarwanda bakunda guca imigani ngo umurengwe bica nk'inzara kandi ngo ntakatagira iherezo ibyo bifite imvano ikomeye cyane ni kuba ngo muri iyi si dutuyemo aho waba uri hose icyo waba urimo cyose habaho iherezo byanze bikunze noneho bakavuga ko n'igihe gishobora kuba ari igisubizo cy'ibibazo byinshi bikunze kubaho imigani nyarwanda ni myinshi kandi imigani irimo ubuhanga bwinshi irimo ubwenge irimo inama irimo n'icyerekezo niyo mpamvu nagira ngo uyu mugoroba iyo migani nk'ibi imaze kuvuga iduherekeze mu kiganiro cyacu imbuga nyinshi muri iki gihe cya none cyane cyane ndavuga izabene wacu b'abanyarwanda mu mahanga nababwiye ko zikunze kugaragaraho imvugo zitari nziza kugaragaraho ibitutsi kugaragaraho guharabikana kugaragaraho impuha n'ibinyoma kugaragaraho gushira isoni kugaragaraho ibintu byinshi bitigeze biranga abanyarwanda ariko abanyarwanda bari mu mahanga baraje byose barabifata atari ko atari bose ni bamwe nyine nkuko dusanzwe tubibabwira babigira ibyabo noneho bazamuka no mu ntera kugeza n'ubwo igihugu cyabo kavukire u Rwanda gakondo yacu ingobyi yacu bayiharabika ku mugaragaro uyu mugoroba kuri bamwe n'amanywa ku bandi ndetse no mu gicuku ku bandi bitewe n'akarere muriho n'uduce tw'isi ndagira ngo mbabwire ko cyane cyane igihugu cy'u Rwanda abayobozi b'u Rwanda uko batekanye uko bameze neza ntabwo byari bikwiye ko tubona hanze ku mbuga zirimo abanyarwanda bene wacu kandi ari nabo baziyoboye bazivugiraho hagaragaraho guharabika igihugu bavukiyemo hagaragaraho guharabika ubuyobozi buyobora igihugu kizwi n'amahanga igihugu abantu bavukiyemo gitekanye gifite umunezero gifite amahoro abanyamahanga bajyamo bakagubwa neza kwangwa n'abanyarwanda twe twiceyo cyangwa se tuyo n'abariyo n'abazajyayo nabo bakajya bakagira amahoro ntabwo byumvikanye ukuntu imbuga zimaze kuba nyinshi ziharabika u Rwanda zigaharabika n'abategetsi b'u Rwanda kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda ngo habamo ubwicanyi gusa kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda harimo ubugome kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda harimo barusahuzi kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda harimo bakavantara kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda kirimo abarozi biteye isoni hari n'igihe ntekereza nti ababyumva twese twazanye uburyo ki twamagana izo mvugo n'ubwo bugome n'ubwo bushizi bw'isoni bimaze gusa naho byandagaye ku mbuga wagira ngo ni amasaka n'imyaka yanditse ku buryo ujya gusanga ugasanga abantu baratinyuka ku mugaragaro bagafata igihugu bakacyandagaza igihugu cyabo bwite bagafata umutegetsi runaka bakamutuka nk'utuka ziki ntabwo nzi uko nabyita bakamutuka ye umuntu w'umugabo mukuru ndetse harimo nabonye noneho n'amanwa yarenze rwose ukabona avuye mu bitutsi ukabona afashe ashize isoni atutse umuntu mukuru muri iyi minsi rero bikomye nyakubahwa umusaza Rutaremara Tito niba ari umwenda bafitiye nababwiye ko hari inkiko zihari kugira ngo aziregere niba se ari ubyara bamutera ntabwo ari umuco nyarwanda ariko icyo nzi cyo azira ukuri ababwira azira ubuhangange n'ubuhanga yagaragaje muri kiriya gihugu nk'umwubatsi wacyubatse mu bubatsi dufite hariya
bamaze kurutengamaza. Ntabwo ngiye kuvanya kwa Perezida wa Repubulika. Nanu haracyari abatinyuka bakavuga ko rwose ari amashusho tubona. Kandi no mukanya iyo kandi ga icyo muzira mwebwe muharabiki u Rwanda mugahanika n'abategetsi nuko mudakurikira. Niba munakurikira inyuma hari ubugome, hari ubugizi bwa nabi, hari ishyari, hari umujinya, ibyo byose bimaze kubarenga. Ubushize nababwiye ko iyo ndwara izagira igihe yigirwaho, abantu bagaterana bagashaka umuti wayo. Ndacyakwataje, ndacyababwira, umuntu akihanukira agafata umutegarugori akamwandarika akamutuka. Nta munyarwanda wikoze igeza akora ibyo. Cyokora aho byigeze gukorwa ni muri abicanyi bishe aba mama n'abatwite bakabica bakakuramo abana bakabagirira nabi. Niba bamwe babikoze bari mwabo ngabo bakurikiranye ubugome bwabo, ibyo nabyo navuze ko igihe ari igisubizo cy'ubugome igizi bwa nabi. Genocide yageze birahagarara. Genocide muvuga ko abantu bayitwaza kugira ngo bayirishe cyangwa bagira gute. Ndagira ngo mbamenyeshe ngo iyo mvugo nta na hamwe muzayambara ngo bagira kamarotse kuzabateranya ikabahindanya gusa. Gukomeza kubyinira ku bana b'igihugu bacitse ku icumu, gukomeza kubyinira ku bapfakazi bari hari no ku mfubyi basigaye iheru heru, u Rwanda rukaza rukabatoragura mu mirambo mu mabaraso, abageze gutya u Rwanda bakarukura n'iyo mirambo bakarutenga amaje rumeze gutya. Navuze ko iryo shyari mufite uretse ko ryakomeza kubahindura babi ariko zizanabahindura. Ndacyabivuga nzabisubiramo kuko abenshi baravuga ngo umupasiteri watinyutse. Kuki mutinyuka mwebwe mukuba ko tubatabatinyuka? Umugabo yaciye umugani niba ni umugabo ariko umunyarwanda yaciye umugani ngo kirya abandi bajya kukirya kikirakaza. Ariko nibwira ko utaragera aho uribwa niwe warariye abandi ntawe urakurya wowe. Noneho hajemo ikintu cyaba mugani nababwiye ngo umurengwe wica nk'inzara. Kugeza ububi, ubugome, imvugo mbi turi kubona nta wivugishwa nuko ashonje, ahubwo benshi bayivugishwa nuko bamaze kurengwa ibintu umuntu atamenya ibyo ari byo. Ariko umurengwe wica nk'inzara kandi nawo uzagira igihe ushire. Ndagira ngo mbabwire abanyarwanda guharabika igihugu umuntu avukamo abikuramo indamuke. Guharabika umutegetsi utashyizeho utanazi utanareshya nawe ubwawe utanagenda ugatinyuka ukamuharabika ukamutuka ukamwangiza. Nababwiye ko utuka utamutuka aba yituka. Uzakuramo iki? Ndakomeje. Amahanga turimo ntabwo ari mu buvumo. Amahanga turimo ntabwo ari amahanga ajya gucirwamo ibibi kuko umunsi byavumbuwe ingaruka yabyo igaruka kuri nyiri ibibi. Ibyo byo mubyitege. Uyu mugoroba rero navuze nti reka noneho dukurira inzira ku murima abantu biyemeje ubugome bakabwandarika ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo bitutsi, ibyo binyoma, izo mpuha, uko kuvuga ngo urubyiruko ruri kwangizwa hariya, ntuhari ukabivuga uhereye kuki? Ntuhari ukabivuga uhereye ku ruhe rugero wabonye? Yo, namwe ababyumva nagira ngo nongere mbagarure. Gutagerayo abishwa byinshi. Hariya mu Rwanda ku Banyarwanda nta muntu ufite urupapuro rwumwinjizayo ngo ndabatarufite. Niba ufite passport n'undi arayifite. Niba udafite passport ufite ikindi kintu cyakugezayo. Ndashaka kuvuga ngo niba uri mu gihugu cyegereye u Rwanda passport hari igihe aba atari ngombwa. Niba uri mu mahanga passport aba ari ngombwa. Ukeneye kujyayo n'ibyo gusa bisabwa. Ukeneye kujyayo nushaka n'abakwakira bazakwakira. Yewe bazakwakira neza ndetse bazakuzimanira. Niyo mpamvu ngira ngo nibwirire bagashoza ntambara. Niyo mpamvu ngira ngo nibwirire
babandi bashyizeho imitwe y'iterabwoba mwirwa mutera ubwoba kugira ngo abantu bahamuke ku buryo umunyarwanda abenshi bari hanza ubwoba burabuzuye kubera imvugo ziziyeho hariye gukeka kurabuzuye kubera imvugo ziri ku mbuga zabo bagizi ba nabi ibinyoma babigize ukuri kandi nta kuri kurimo impuha barazakiriye kandi ari amakuru mabi turi hehe banyarwanda niba rwose dufite u Rwanda rwacu kuki tutakurikira utuberamo bibuberamo kandi bya bindi bibera mu Rwanda byiza tukabyakira nk'ibyiza aho kujya kurusiga ibara rudafite nabwiye ko ari kirezi kandi ko ari kirezi kera ndetse ruyobowe neza rufite n'abarezi n'abayobozi n'abakora imirimo myinshi abo bose bakora neza ubwabo mbese ushinzwe kujya kugenzura abakorera hari n'imirimo bakora utariyo ntacyo byakumarira cyagira icyo kikumarira nuko waba umwe mu bakorera neza u Rwanda naho waba uri mu mahanga ubuzi uko wakora neza u Rwanda uri mu mahanga ukagira ibyo uhakorera kandi bikagera mu Rwanda erega mvuga u Rwanda rw'abanyarwanda mvuga u Rwanda igihugu cyacu mvuga u Rwanda igihugu uvukamo we mbwira ababyeyi bawe bavutsemo abavandimwe bavutsemo kandi abavandimwe baracyahari ababyara baracyahari inshuti ziracyahari abo twiganye bose abantu biganye nabo baracyahari aho abantu bahahiye hamwe baracyahari mbese ibyo byiza wabisebya kugira ngo uzakuremo iki ugatinyuka kuvuga ngo abantu bicaye hari ngo ningaruzwa muheto ngo nibagashaka buhake ndashima abagabo bavuze batereka tuve mu mashyamba kugira ngo dusange igihugu cyacu ko babonye kuba mu mashyamba nk'ikisi ntacyo bitanze ariko umuntu w'umugabo umuntu w'umutegarugori akajya gusesera mu ishyamba nta n'umwirukanye kandi bavuga bati mutahe ukiheza ugakomeza ubwo ni ubuzima koko none w'intwari avuze ati reka nsange u Rwanda rwanjye ariko mwibuke na wa mwana w'ikirara nk'uko padiri Nahimana ajya abyigisha kandi nawe ajya abyibagirwa nagira ngo nawe mbimwibutse umwana w'ikirara yamaze guhabwa umunani araruka aba mubi ajya mu mahanga ibintu byarabyaya ariko abonye bishize abonye ubushobozi ntabwo agifite ariko atari ko kwa data bararye kwa data hari abagaragu reka nsubire yenda ngende mu rwego rw'abagaragu ariko ngende mbone uburenganzira bw'umwana mu rugo ninde wabimye uburenganzira bw'abanyarwanda mw'abanyarwanda mwe bari hanze birirwa basebya u Rwanda ntacyo rwabatwaye ahubwo akenshi bamwe ari mwe mwagize icyo murutwara hari abasahuye mumaze kubusahura murarutuka hari abo rwambitse mumaze kuberwa murarututse hari abo rwahaye imyanya myiza iryoshye abaminisitiri abambasaderi abantu nk'abo ngabo ndetse n'aba premier ministre none mugeze igihe mwumva koko umurengwe uje umurengwe bica nk'inzara reka mukanya gato muzarebe umurengwe ntumara kabiri kuko ugaruka banyirawo kandi ukabangiza ukabagirira nabi ndagira ngo mbibutse ingingo turi kuganiraho imigani nababwiye ni imigani iri mu muco nyarwanda ni amasomo akomeye abakurambere badusigiye ntabwo bayikiye kugira ngo tuyirambike aho ngaho bayidusigiye kugira ngo itubere isomo itubere umuyoboro wo muri ubu buzima tubana neza nk'abanyarwanda ba kanyarwanda icyo kintu ndakigarukaho tubana neza nk'abanyarwanda ba kanyarwanda mu muco mwiza mu muco mwiza mu rukundo n'ububane n'ubumwe n'ubufatanye tugatera imbere tukabana neza tugashyingirana tugasangirana none se abanyarwanda ko mumaze kubibamo urwikekwe mukaba mumaze kumo amacakubiri mukaba mumaze kwangiza u Rwanda muvukamo umuco nyarwanda ugiye he ndashima bibereye mu rwa Gasabo iyo myijyane iri hano hanze ntabwo yo iriyo bazi icyo bakora bazi icyo babayeho bazi abategetsi babo bazi akamaro babafitiye mwebwe mu bahindanya nuko mutabona akamaro babafitiye ariko karahari nibyo ndi kukubwira nibyo nkwibutsa niba u Rwanda ubu rutekanye neza niba waragiye ukiga ukarangiza none ukaba uri kubitura ibitutsi umenye ngo niwe bizagaruka
niba rahahahe hariya muri kirya gihugu ukarya ugatunga ugatunganirwa abana bakiga ugashaka urubuka rwubaka ukaba umugabo ukaba uruvuyemo none ukaba ugiye kurutaka ibibi niwe bizagaruka ndababwira amazina yende mu gihe gitanza ajya mbabwira ngo we kana kuvuga ibi we manwa uvuga ibi we ufite imbwa ikwicaye uhari uteza abantu wo ushushanya imbwa zimeze gutya n'ibiki byose ukajya kubigeranya n'abantu mu mutwe harimo ikisugo umutima nama wawe uracyafite inema nzima nisesengure mu birebe nge nabwiye ko iyi mbuga uyu murongo wacu info France Rwanda icyo wiyemeje nuko twavuze ngo turagomba gutanga umuganda hamwe n'abagenzi banjye kandi umuganda mwiza umuganda wo kugarura abanyarwanda bakagarura muco bagagaruka muco nyarwanda bakabaho nk'abanyarwanda ntibatatira igihango cy'umunyarwanda wa kera wahanze u Rwanda ubu ngubu rukaba kera ukereze kera u Rwanda rukaba rwaravuye muri amaraso u Rwanda rukaba rwaravuye muri ya mirambo u Rwanda rukaba rusize rusigirije indabyo zimeze neza imirimo imeze neza amazu ameze neza imihanda imeze neza ibirere bimeze neza amajyambere agaragara n'amanyamahanga barwitabira noneho hagiye kujyaho ibyicaro bikomeye cyane by'amahanga noneho muzaruvuga iki rero nabyo muzabisebya se kandi niba icyicaro cyawe nikigiye kuhaba icya Nations Unies kikatura uko kingana kandi n'ubundi hasanzwe n'imirimo ya Nations Unies hariye umuryango mpuzamahanga uhuriyemo n'ibihugu byose by'isi yose mu Rwanda urahari ariko noneho hagiye kuba icyicaro gikomeye cyane kandi icyo cyicaro ntari igihe kitahabaye niba noneho hamaze kwemezwa ko hagomba kujya uruganda rw'inkingo kuki muri gutakubwa n'ibyo byiza muzabihera he mubisebya muzavuga se ko atari inkingo ibyo byiza byinjira mu Rwanda n'ibyiza byanyu bavandimwe banyarwanda bo hanze muve mu uwo murengwe udafite icyumaze uzahenukana banyiraho niba gukomeza ariko nimugarura roho mukagarura umutima nama mukabana neza ibitutsi bikabava mu kanwa mukagira kanwa kavamo amagambo meza atunganye kuki mbese ubundi umugabo n'umugore bafite ubuzima bugaragara badafite mu mutwe hangiritse koko umva umugabo ashobora kuva mu gitutsi akagitukana akanacyanika akanavuga ati nangabo ubanga se warabaremye ubanga warabahaye iki se umwenda wabambitse se icyo wakoreye uri kubangira ni ikihe ukaba ukirambiwe nagira ngo mbabwire banyarwanda wagira umugisha nuwabwira ubwiyunge bw'abanyarwanda tukiyunga nuwakora ku buryo iterambere riri mu Rwanda imbere natwe mu mahanga twarigira hanyuma tukagenda tugiye kwitabira iterambere ryo mu gihugu tujyanye umuganda wacu wo kuryubaka natwe tukagira uruhare ariko uwo muganda wo gusenya no guharabika no kwangiza uwo muganda ntawukeneye mukita abantu bigarukiye mu gihugu cyabo bavuye mu mashyamba abantu bangirikiyemo mukabita ko ngo baze gusabiza baze guhakizwa bari mu rwababyaye n'u Rwanda rwabo wowe uri hanze urita abantu bari mu gihugu n'abavantara wese aho buri iki ko uri no mu ntara ya kure yewe na iri mutayirimo ariko noneho abana b'igihugu bari mu Rwanda bakurusha n'imyaka abasaza bujukuruje mukabatondagira mukaburira ariko ibyo bintu bizagira ingaruka pe kandi mbibutse ngo agasimba karavuze ngo nyamuneka ngo inkuba ngo wampanga ikankubita yakubise rimwe kahise kanyegera ntamenya aho kagiye none se niba nababwiye ngo igihe cyose igihe ni igisubizo cy'ibibazo nta kitazagira iherezo ukumva ko ejo uriho n'ejo wundi uriho ubwo wumva se kuri umunyarwanda cyangwa kuri iki ugatinyuka kujya gutera ubwo umuntu aho ngaho ukajya kumuha ibihuha ukajya kumuhesha ukazana ibinyoma ukamuharabika abantu uko batameze nk'uko kera mwitwaga abantu ngo bafite imirizo kugira ngo babange
iyo niyo ntwaro mu gikomeje kuba ngo banga abantu kubera ko muri kubita abo bataribo cyangwa ibyo bataribo muri ibeshya nkuko mwibeshya reka mbagira inama muravangura tugira inama nkandi ndabagira inama nkanjye kandi abagira inama yabubaka nuko mwaca bugufi naho n'isi umukuruza muzajya kumva kanyu kabaye ntabwo wamenye igihe wavunikiye mwabonye se hari uwisi umukuruza atagira agasitara akagwa hasi ntabwo mbabeshye ariko icyo nagira ngo ngarukeho bana b'igihugu ntabaheje mu gihugu mwikwiheza mu gihugu bana b'igihugu banyarwanda abatoya abasore inkumi n'abapapa n'abamama n'abakecuru ndetse kuko hano mu Buraya aremera agasazira mu Buraya ati n'intumbi yanjye ntizagera mu Rwanda ubwo se waba uhimye ubundi se bakeneye kubona intumbi bakeneye kubona abantu bazima bakugira icyo bakora bakubaka bakaba mu Rwanda rwababyaye bagatanga umuganda nawe bakakwitaho nk'umunyarwanda nk'abandi bose icyo kirezi abanyamahanga bavuga nawe ukakitirirwa kandi ukabaho neza numva nenda gusoza ariko mu gusoza iki kiganiro nshuti zacu mwakomeza kutwohereza ingingo nabashimiye ko rwose muvuga muti umuco nyarwanda uri mwiza byinshi byatura amasomo nibyo nanjye nagarutseho umurengwe wica nk'inzara kandi ubundi bakongera kwaba ngo ikinonko gihimba imvura itaragwa umunsi imvura yaguye ikinonko gihinduka ubutaka ndabibwirira myaka mfite si mikeya niyo mpamvu ngira ngo nanjye ubwanjye nyishimira Imana ko mbonye umuganda nubaka mu gihugu hari abo byamaze ibi bintu rwose bakagira ngo bakomeze biharange batuka abantu babumve urabatuka nkandize nababwiye ngo kirya abandi bajya kukirya kikisasa kikirakaza niba utukana twebwe ntituzagutuka niba wangana twebwe ntituzakwanga ariko tuzakubwira ko hari uburyo bwiza bwo gusaba ikintu ubuze n'ikintu kitameze neza ukakivuga neza cyangwa ukagira n'uruhare rwo kugikemura mu buryo bwiza ariko gukemura ibibazo ntabwo binyura mu bitutsi gukemura ibibazo ntabwo binyura mu rubwa ntabwo binyura mu mpuha ntabwo binyura mu bugome ntabwo binyura mu ishyari ntabwo binyura mu rwangano gukemura ikibazo inzira nimwe ni mu mahoro kandi wiba amahoro ufite amahoro mu mutima we ariko abadafite amahoro turagira ngo mushake amahoro mwishaka ubugome mwishaka ubwangizi mwishaka gucamo abantu ibice mwishaka gutera abantu ubwoba kandi atari mu batuza atari na mu mabeshejeho mu mahoro icyo ni cyo cyonyine gishoboka abantu bakabana mu mahoro noneho by'icyemezo abanyarwanda bakabana mu mahoro aya mahanga twicayemo ntiwibwire ko bumvise kuri kubuza abantu amahoro ntabwo bwacyo ukiri hano aho wanyura hasi niyo mpamvu njye mbabwiye ngo niba igihe ari igisubizo cy'ibibazo n'ubundi bibazo muri gutera nabyo bizagira igihe bisubizwa ubwo rero abatwumva ubwo rero inshuti zacu zisanzwe kuri uyu murongo namwe twakiriye bushya turabanezerewe cyane uyu murongo wiyemeje kujya utangaza ibyiza wiyemeje kujya utangaza amakuru mwatangiye kubona ko hari abashyitsi dutangiye kubona kuri uyu murongo muze muri benshi muze mutange ibitekerezo muze mwidagadure mwize duhanane hagati yacu mwize amahanga adukundaho kugira ngo tubone ko twaje kuba bagashoza ntamara mu mahanga rega ubwo nitwe twiharabika igihugu cyacu kibereye hariya kiraryoshye abanyarwanda bibereye mu gihugu nta kaduruvayo bafite ariko twe dushaka gutera kaduruvayo hanze twigira bagatera bwoba twigira bagashoza ntambara twigira abatukanye n'ibisambo n'ibiki byose ibyo ntacyo bizatugezaho igihugu cy'u Rwanda tugiha amahoro ni igihugu cyacu igihugu cy'u Rwanda tukifuriza ibyiza ni igihugu tuvukamo ni igihugu cy'abapapa n'abamama ni igihugu cy'abana bacu nabo kuko biyumvamo nk'abanyarwanda nababwiye ko naho wabona ubwenegihugu bw'amahanga yose abaho ntabwo buzaza ngo simbure ubwenegihugu ufite nk'umunyarwanda kuko ubwo bwenegihugu ubundi ufite wahawe kubw'impapuro nubw'impapuro nyine ariko ubwenegihugu buri ku maraso
biri ku mutima biri ku musatsi uri kurwara uri ku birenge ukaba mu mugongo aho bafashe hose bashobora kwasanga ubwene igihugu bw'ubunyarwanda ariko ntiwe wasanga ubwene igihugu bw'amahanga niyo mpamvu mbinginga ngo mugare ubwenge ku gihe mwe gutana mureke izo mbabura zibashyushya mu mitwe zibashakisha abantu babeshya ibi n'ibi n'ibi ariko umunyarwanda ntazi kwireba harerutse no kumbwira ngo natwe nawe tukuvuze twakuvuga byinshi bivuge n'ubundi nanjye ndi kuvuga ibyanjye nanjye vuga ibyanjye tugira aho duhurira tugira aho twubaka twubaka urwatubyaye niba ari imitima ishegeshwe tuyubakaho kuyihuhura ndabinginze ngo imitima ibabaye tuyubakaho kuyihuhura ntabwo icyo kintu abanyarwanda bazakihanganira gukomeza gutoneka abantu gutoneka abantu mugafata abantu barwanira u Rwanda bakarutengamaza bakarugeza aha bikaba mugatinyuka mukaba ngo ntibakavantara mugatinyuka mukaba harabika mukagira gute ubwo se ni umuco cyo ni ikinyabupfura ubwo ni ubugabo ndaguhakaniye ntabwo birimo nta nubwo bizakubera nta nubwo bizakwambika isura nziza bizaguhindanya gusa suti rero uyu murongo ni uwanyu abashaka ko tuzatuganira kenshi kuko natangiye n'ibiganiro bya live rwose mwiyandike ku uyu murongo muwugane ni uwanyu uyu murongo ni uwanyu kuko ibyo mvuga ni ibyaca abanyarwanda byatugirira akamaro abavuga ngo nataye imirimo uyu niwo murimo nahisemo kandi Imana izawumpembera kandi uyu murimo ni mwiza kuko niba narabwirizaga abantu 300 cyangwa 200 ubu noneho za miliyoni na za miliyoni zirumva ibyiza mbabwira ariko mwirinde kubabwira ibibi kuko ibi bigeze henshi niwe bihinde kirabika kugira mubi gutunga umuntu urutoki izindi 3 zikureba ndetse iyo ugize gutya urundi narwo igikumwe kiragaruka kikakureba kikakwihanangiriza za zindi 3 zikakwihanangiriza reka tumenye ubwenge reka tugaruke mu bwenge tugaruke ubuntu tuvemo amatiku tuvemo urwangano tuvemo amashyari niba ufite ishyari ry'uyu kora nko kora umurusha inzu ye uyifitiye ishyari ubaka iyawe jya muri banki bakugurize ngo iyi nzu bayifite mu mahanga wese uri mu mahanga niba udashoboye kuyubaka uyifite mu mahanga murike nanjye ubu ntazi ufite mu mahanga ariko njye kugira ishyari afite inzu mu mahanga ariko mfite ibiruta inzu mfite amahoro mfite u Rwanda rwanjye mfite umuryango mfite abana n'umugore n'abana kandi nabo ndagira ngo rwose mbamenyeshe ko ibi nkora ndabikora mfite ndi nemye numva meze neza ndabikora numva mbikora ku mutima wanjye mbishimye ubwo rero ntawe bisobanuraho ahubwo ngicyo ngamije n'umurongo twashyizeho n'inshuti tumaze kubonana iyo tugiye inama ni ukuvuga ngo dukomeze dutere imbere dukomeze tugarure imitima imaze guhama dukomeze dukuremo abagabo nyabagabo bave mu bubi bihaye bave mu businzi gusinda ibibi gusinda ubugome gusinda ibinyoma gusinda ibintu bitagaragara ugahindukirana urwakubyaye urwakureze urwakugaburiye ugahindukirana abayobozi barwitayeho baruharanira ijoro n'amanywa aho hageze nta soni ugira nutagira n'isoni ntumwara kandi ndababwira muri byumva nzakomeza mbabwira igihe cyose nzabafite uburyo n'igihe nzababwira pe kuko ndabasaba kugira ngo murebe uko mwababazi mwababeza mwaba abanyarwanda kuko abanyarwanda aho batambutse abantu barabifuza ariko reka be kwifuza abanyarwanda basange nta bagoma bari gutukana bari kwifurizanya ibibi muri gucyurirana mu mbuga dore amagambo aratambuka mugenda mucyurirana mugenda muvananamo umwasebyuyu umwanenguyu ibyo se ushinzwe kunenga umuntu nkandi unenga umuntu utarebye mubwira ibyiza byamwubaka mubwira ibyiza mwafatanya mubwira ibyiza iby'ukundo by'amahoro muzamurire hamwe mwunga ubumwe mu rwubake niko zubakwa mu Rwanda rwacu ndetse no mu mahanga twicaye ndabifuriza ibihe byiza ndabararikira kugira ngo tube abanyarwanda banezerewe bishimye ibibazo ntibibura ariko abantu bafite uko bakemura ibibazo bafite uko aho inzira banyuzamo ibyo bibazo
izo nzira nk'abagabo bazi ubwenge bafite ama diplome ya za university ugatinyuka ugatukana gose university wize irimo ibitutsi ni yihe kuko ukabicanye doctor ugatukana kwicikanye master ugatukana kwicanye risaza ugatukana kwicanye icyo bita back ugatukana ukawicanye ubu bega icyo bita ubukorikori bwawe aho kubukora ugatukana reka duhe ibihe imirimo myiza ya imirimo myiza tuyishyire mu bihe nizaturanga nk'abagabo ariko imirimo mibi izaduhindanya nta kindi izadukorera murakoze mbifurije umugoroba mwiza mbifurije kugubwa neza ariko kandi rwose mugerageze uyu murongo muwubeho uzagendana namwe pe uzabungura byinshi kandi abangayo bazangarukira mu misiri imbere kuko kuba mwiza aho bire no kuba mubi kuko ububi urahindanya ariko ubwiza urashimisha ukumva umeze neza imana rero ikomeze tugirire neza tuzakomeza nzabwira n'ikindi gihe zongera kubaganiriza vuba hangaha murane imana abagize ku mugoroba miranwa amahirwe kuba ari kumanywa kandi rwose muzirikanwa umukoro mbahaye guharanire kuba abagabo n'abagore b'abanyarwanda beza bafite umuco mwiza bafite amagambo meza bafite ubutumwa bwiza ibi bitubireke tube abagabo n'abagore beza murakoze ndabashimye cyane.